So guys, nongeye kukwikaza ukunda ibikorwa bya Venke Empire, ndetse niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel usabwa gukora subscribe kugira ngo igikorwa cyose gisohotse kivuga kuri filime yacu Ibanga ujye kibona utarenze warwa. So murabizi ko tubarimo ikirarane cya episode ya 54 itasohotse zo. So guys, buri muntu wese ukunda filime yacu Ibanga ndetse ukabona yitegereje cyane filime yacu Ibanga, kuba ejo twatinze tukanga kubaha episode ya 54 suko yabuze, ahubwo hari akazi kenshi turimo. So rero niba ukunda filime yacu Ibanga ukabona yitegereje cyane, usabwa gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo bend sets zose zisohotse zivuga kuri filime yacu Ibanga, ndetse ibikorwa byose turimo gukora kugira ngo na filime yacu Ibanga ibashe kubageraho neza, ndetse niba hari n'impinduka zabaye mu bikorwa byose turi gukora kuri filime yacu Ibanga nabyo uze kubimenya mu ba mbere. So guys, niba utarakora subscribe kuri iyi channel ukaba utarasharinga kuri bagenzi bawe kugira nabo biri ibikorwa byose bisohotse bivuga kuri filime yacu Ibanga nabo baza babibonera igihe. So guys, ndatekereza ko wayobye cyane kuko iyi niyo channel yomora imitima z'abantu, ndetse iyi niyo channel ugiye kuzukurikiranaho behind scenes zose z'Ibanga zivuga kuri filime yacu Ibanga, ndetse no muri zino minsi tugiye kubakorera ibiganiro byose bivuga kuri filime yacu My Heart, kuko nayo bamayemo akazi ko kuyikoraho ibiganiro byose. Ndetse filime yacu My Heart abakinnyi bose barimo ukaba uzamenyeshwa amazina yabo yose uko bakabaye, ndetse na filime yacu Ibanga niba unayikurikirana cyane ukaba unashaka no kumenya abakinnyi bose bayikinamo, ukaba ushaka kumenya amazina yabo, ndetse ukaba unashaka no kumenya n'ahantu bataha batuye, ndetse ukaba unashaka no kugira uruhare muri filime yacu Ibanga, ukaba utarakora subscribe warayobye cyane. Kora subscribe kugira ngo buri kiganiro cyose gisohotse kivuga kuri filime yacu Ibanga ujye ukibonera igihe. So tugarutse kuri filime yacu Ibanga, murazi ko tubarimo ikirarane cya episode ya 54. So uyu munsi naho ishobora kutazira igihe isohokera, ariko ngereranyije hari igihe mwaza kuyibona, cyangwa se nibinahinduka turaza kubibamenyesha. So niba ukunda filime yacu Ibanga ukabona yitegereje cyane, ndetse ukabona kuna n'abakinnyi bakina muri filime yacu Ibanga, ndetse usabwa no gukurikira Venke Empire kuko niyo channel igiye kuzibagezaho utuntu twose tunyura muri filime yacu Ibanga. Niyo channel ugiye kuzukurikiranaho ibikorwa byose bikorerwa muri filime yacu Ibanga. Niyo channel ugiye kuzukurikiranaho ibikorwa byose uko byakabaye bivuga kuri filime yacu Ibanga, ndetse n'ibikorwa byose by'abakinnyi bakina muri filime yacu Ibanga ugiye kuzukurikirana mu buzima busanzwe, ibikorwa byose bakora, ndetse buri mukinnyi wese akaza akora mu buzima busanzwe, ndetse n'akazi baba bafite mu buzima busanzwe atarako gukina filime. Ndetse buri mukinnyi wese ukunda muri filime yacu Ibanga ukaba ushaka no kumumenya byihariye mu buzima bwite, ndetse ukaba unashaka no kumenya ikintu abahugiyeho mu gihe atari gukora kano kazi ka filime, usabwa gutera comment hasi aho ubundi tukaza tubibamenyesha uko bikwiye. So guys, niba ukunda Miss Nyambo ukaba ukunda na filime yacu Ibanga, ndetse ukaba ukunda na Kiramani Empire, ndetse ukaba ukunda Kiramani muri rusange, so usabwa gukora subscribe kuko iyi niyo channel igiye kuzibaha behind scenes zose zivuga kuri izo filime ebyiri, Ibanga ndetse na My Heart. Murazi ko My Heart yo yatangiye kera, ntago imeze nka Ibanga. Ibanga yo tugeze kuri episode ya 54. So My Heart yo behind scenes zose mugiye kuza muzikurikirana hano kuri iyi channel. Ejo saa 5 tuze guhura tubagezaho behind scenes zose zivuga kuri filime yacu My Heart ica kuri Kiramani Empire. So guys, rero mushishikariza gukora subscribe kugira ngo buri kiganiro cyose gisohotse kivuga kuri filime yacu Ibanga ujye ukibonera igihe. So guys, niba ukunda Ibanga
ukaba unifuza no kugiramo uruhare ukaba utarakora subscribe kuri iyi channel, aho ngaho ntago bizashoboka, kuko nyine kugira ngo ugiremo uruhare muri filime yacu Ibanga usabwa kuba warakoze subscribe kuri iyi channel, kugira ngo behind scenes zose zisohotse zivuga ku bikorwa byose bikorwa kuri filime yacu Ibanga, ndetse ibikorwa byose bikorwa na Nyambo ujye ubibonera igihe, kugira ngo ujye nawe amakuru yose uyafatira igihe. So guys, usabwa gukora subscribe ndetse ukanasharinga kuri bagenzi bawe bose, kugira ngo nabo bigirire uruhare muri filime yacu Ibanga. So guys, mukomeze gukurikirana rero behind scenes zose zisohotse zinyura kuri iyi channel, kugira ngo filime yacu Ibanga uko impinduka ziragenda zihindukamo zose, kugira ngo episode ya 54 ibagereho muze kuzimenyeshwa. So mbaye mbashimiye rero, kongere duhure amasaha yo dusanzwe duhuriraho niba ukunda filime yacu Ibanga. So murakoze, kora subscribe ubundi buri gikorwa cyose gisohotse uje kibonera igihe. So komeza ukurikire Venke Empire, kugira ngo buri makuru yose asohotse avuga kuri filime yacu Ibanga uyabonere igihe. Kongere duhure ya masaha duhuriragaho n'ubundi kuri filime yacu Ibanga. Murakoze.